Gerwa. Mera kijambere. Ye, wabimenye ko nanje kukureba. Waruje? Nanje kukureba. Emwa. Iri zuba turarikizwa n'iki wa muhungu we? Ariko umenye ko hari amaze iminsi hagwa akavura. Kako reko no mu gacu ka coko hari kwaka doni ibishashi. Mbese wiriwe? Uraho si yewe kijambere. Mukomere, mukomere. Uraho, uraho. Turaho. Mukomere. Ntimukurikiye akanyundo komere ukayigutaka ngo itako ryarakutse. Yewe, ubu barimo koroherwa da. Barimo koroherwa rwose. Ewe, ko ejo bundi ko mutaje gushingura. Harya ninde wapfuye? Yewe ngo Bikira Mariya Rwasibo. Rwasibo yagiye ta. Ntabwo nari. Yapfuye, yapfuye azize abagore. Dore igitsina cyicara avuye. Yagiye mu ndaya yiyongeza izindi. Batanze ubuhamya bwe aho turi aho ngaho mwita. Yego. Nampaye ngo agiye ngo arongoye abagore nimba ari 1900 ngahe. Ariko nawe urumva. Biri aho ngaho. Yabaga kuri umwe ngo aja ku wundi, ava kuri umwe, bego Bikira Mariya nawe rero. Nyine aho uhinze niho usarura. Nyine asaruyemo urupfu. Mukomere uwiwawe ari aho. Ari aho. Gerwa rero. Yego. Urabizi uri umuturanyi kandi uri umunywanyi. Bari banyohereje akagwa mu cyaro. Mfite agahama. Mbese. Umwikamire. Reka nze nkurebe noneho dusangire. Tambuka nta kibazo mwana. Ni umuhungu wanjye rero. Ni umuntu yabonye agapirimi. Azwi ari wa muhungu wawe koko di. Komera Mikaeli. Komera, mukomere. Yabonye agapirimi. Iriya pikipiki rero yayiguze 80,000 mu nyumu mu njyamane. Bura ahazamuka n'umuntu w'ibiro 4 ntabwo yahamwuriza. Akoreshaga moteri y'igare. Mbona gifite akabaragara. Reka da. Gerwa. Sureba siko ivuye ko igusunika. Kara ni agacuri gato. Koko. Ahamanukaho dore ni bupo ni buhangare. Niko. Gerwa rero. Yego. Nakubwiye nkumvunnye amaguru. Nje kukureba. Iyo urukumbwa ngo habonetse agasururu ngo wa. Nagahama n'umwikamire. Ruryoshye kubi. Ruryoshye. Ndavuze rero ntabwo narwa njyenyine. Wese witariye cyangwa bara. Oya, n'urwo banyoreje mu cyaro. Kwa nyoko bukwe. Ndaje rero. Ndaje. Niko. Inenge kureba ntuza karaveri ngo tujyane kwa kantu za kwa gusubira mu rugo se? Gusubira mu rugo? Nze guca mwa. Oya, ndaje wewe, ndaje jewe. Sawa. Usitosha ntiwumva si. Nandi kumira amazi ntigarenge umuhogo we. Reka nenze kwizimishoba. Kamanza mpanagura akagakweto. Mwiriwe mwarabu. Niko mwana. Chungaho rero ndibiri bagenzi bawe. Ubu uyu nguyu azongera kuvuga ngo nta kintu nkimumarira. Mwiriwe yemwe. Abantu bavuga mu rugo bagasikushya babibaga. Basanga bari kugenda bivugishwa ngo bajye barabi ubu urugo rurangaye guca. Ari umujura ntiyaza agasanga arakwita. Ngandebera kuzina ubu nkoze iki? Nkoze iki? Na bya nabyo nta na kimwe kiri hano ngo nagitumwe. Yawa mwarabu we! Yawa mwarabu! Niko yawa mwarabu we! Ntuzongere kundanganya mwa! Abaye ikisha. Kuguhamagara sha ugahita iryo buntu mu buri ako mwaba uryamaga ku manywa nkawe wageze kuki? Ye? Doti. Shaka ariko arare kugira ibintu. Nindagira. Rero fubika iryo bondo tuje kwica umugeni. Ngo iki? Gira vuba vuba. Mbwira nyine. Gira vuba. Umva unjye uratinda mu makeka ndigende. Mbwira ariko. Gira vuba nyine tugende. Kera bwira. Ese wowe. Mbara vuba. Ngo byagenze bite? Ngo iki? Nyine mbwira. Nyine hari umuntu ungiriye neza. Kandi ntabwo nakurenza ingohe mwana we. Urabizi tuye nta. Gira rero. Gira n'urwagwa rwiza rw'umuhama. Ku izina ry'Imana. Eh. Bagutuye se? Wakwambara ibyo wambara tukagenda. Ibitotsi uzi ko bihise bishira ahubwo. Girwa vuba rero, zimwa urutoki rwawe. Izi nsina bazazirimbuye ko izi nsina ukubona za nsina ziheneranye zigotanye kuri buriya inagize n'amahirwe ikana buriya yakwanitse ringahe uko? Ubundi barabimbwiye ngo nzikorere. Tenda. Urumva? Mwaje murigira kuri ntuza kuri serusi, buriya serusi uzacunge ruriya rutoki rwe. Ego bikira Mariya, zimwa uru ruhu rw'imbwa. Ariko se ibiti byawe? Eh? Si umbwiye ngo tugende se? Ego bikira Mariya, niko mwa. Si umbwiye se ngo tugende? Umva se, bw'amashyamba ushaka uteka gutekagamo imbwa. Umva mbese. Ruriya ruhu rw'imbwa na cya gihanga. Ndetse ubikubwiye. Eh? Uzi ko Urakora umutwe uzi w'ihene ko se? ubuyobozi bugufashe bwaguhana. Se wongegera urakora umutwe w'ihene usanze ari iki? Ko nabwo nawuguze mvuga ngo nyine nkuzane mbanze nkutogose ninywera agasose, nkavuga nti ndaza. Ni umutwe w'ihene ngo wabaye umutwe w'imbwa. Ubu si uzi nk'ubu harimo ubumara kandi muzahumara mutazi yabahumanyije. Umutwe w'imbwa se? Dore dore hari ahantu nyine ndonse. Nyine mbwira ahubwo, none se ndagenda mbwira. Ngo umva nyine, hari ahantu nsamuye ni akagwa kabonetse keza, ariko nyine kandi urabizi kuri inshuti yanjye ya mwamba, rero ntabwo narunywa njye nyine. Abantu bangiriye amahirwe bakamfasha nkaronka guco ngo nkwirenze urukundo. Ni wowe mu mwanya. Ubwo rero umuntu ngendereye ndavuze nti byiza twaje kwicarira kwa ntuze kwa kijambere. Niho nifuje ko naje kwicara akaba ariho tugasomera. Ubwo rero nta cyangwa hari ibintu ucitegura? Ucitegura kandi namaze no gufunga. Namaze no gufunga. Ahubwo si sha, umva se, none weho ndagiye gucama hano, ngiye kunyura hano mu rucamo, ndazamukira ku mukatikati. Musangeyo. Ningera mu kagando biransaba guca mu ruseke, nzamuke mu rufundo hano mu marebe niyo ya hafi. Ubwo none ariko impamvu hari umuntu ngiye kureba, hari umuntu nemereye igitoki mwecahiriye mu rutoki, ngiye kumanza mubwire azagica. None uransangayo? Uransangayo? Ntacyo njye kamanza sabwo inzira hafi niyihera. Reka nkwereke, uca kwantuza munsi yo kwantuza. Ave sha wincuka, dore iyi. Ubwo nyine reka ngende, uransangayo. Kabwa, kabwa, ako kabwana nawe rero nzire kabwa. Kosha. Nawe nka data. Urimo guhuma mwa. Uri mu kikoni? Kabwa. Uzi ko watuma n'umuntu agira. Ku izina ry'Imana, umuntu w'umugabo. Ese umuntu w'umugabo ni wowe? Shabyihore. Hasi bahita kwande? Aha bahita kwande ubundi? Nabyumva. Kwa ntawe utuma undi se? Kwa ntawe utuma undi, yego. Ariko ko ntawe rero sha, reka nkubwire, urantunguye. Ubundi iyo nagiye aha ngaha ngewe amasaha ye nta muntu umvuye mu rugo, barabizi. Paka ikiro ni nusu. Umva, uko mbirya niko mbishyira. Cyakora umva rero nkubwire, wenda nushaka usubiremo, ni akazi kawe. Nari nkuzaniye ubutumire bwihuse. Urabizi mu buzima bwanjye nta kiroro kizima. Wa mukobwa wawe se agiye kurunguka? Ariko se umukobwa w'iki? Ubwo ahubwo nanone ubwo ni ubwundi buzaza. Oya. Uko bizi sare ikintu nakwisha. Oya muvandi, mbwira ahubwo nsubire mu rugo. Oya, nushaka wasubira mu rugo twahita tugenda, nta kibazo. Abiwawe se ntibahari, hari ikibazo? Sikucira mu migani nka Yezu, bimeze bite nyine? Nyine icyo nicyo nshaka ko kubwira. Urabona ukuntu iwanjye ari hatoya. Umuntu rero yantuye madomoro. Urumva ni umuntu namuhaye, wumva ukuntu kugira neza ari ibintu byoroshye. Nta nubwo nigeze nywa amazi. Umva nyine nkubwire. Umuntu yaraje mugira neza. Urumva? Arambwira ati ko ufite inka nyinshi wampaye nka kera mbese nkeze fe. Ubundi baravuga ngo gira neza wigendere. Wigendere. Bamukubise inyana y'ishasha. Iragenda inka iragenda irororoka irabyara. Irabyara ngo yaje kukitura. Narindi yuko atakinanyibuka. Yaje kukwitura. Yaje kunyitura. Aho turi kumwe. Ariko kunaje azanye abadomoro angahe y'amajerekani atatu. Azana na cya kindi kinini, cya kindi cya nyamabondo wagira ngo ni mbabare umpe ijerekani imwe nyitahane. Oya ntabwo uri buhitane. Uzahitana abandi bakanguke. Ahubwo wowe narimvuze ngo nk'umuntu w'umuturanyi ngwino tujye gusangira. Iwanjye rero habaye hatoya, ndavuga ngo turisangire kwa kijyambere. No kugira ngo atacishamo ijisho. Ugiye kwa kijyambere. Umuntu wari uzi ko ntunze akaza agasanga iwanjye. None se reka nkwereke rero. Nyara kujye kwa kijyambere. Nanjye reka Aka gakweto ngahanagure mbone mfunge n'umuryango. Ariko ntutinde. Ndaje ndahagusanga rwose ubwo Ntutinde ku ngubwo. izina ry'Imana, ni nawe ushaka kuri buvuge ijambo. Njyewe? None se. Bashyitsi bahire. Bahire. Urumva, reka ngere niyitoza. Mpagarariye umuryango wa Mwarabu. Bashyitsi bahire, mpagara umuryango wa Mwarabu. Gira vuba. Urabona mwamuhaye inka, yabahaye inka. Yabahaye. Yarabyaye. None muje Uretse ndaje. kumutura. Banguka nyabuneka. Oya, turahurira. Bagiye gwari mwiriwe. Ni njyewe. Cyangwa mwaho. Gikarwa, ni amahoro? Ni amahoro. Nawe se buriya turaguritse amapera nk'abana, uracyagira amenyo mazima? Mwamva ngo buriya bituma pfiya bigenda neza. Kuvuga ni ugutaruka. Njye rwararimo. Oya, sinzi aho agana. Yewe. Umva. Umubwire ngo ansange kwa Kijyambere. Kwa Kijyambere? None hasi. Mwarabu bamutuye. Yatanze inka baje kumwitura. Bamuzaniye amayoga ishyano ryose. Kwa Kijyambere? Hariyo. Iwe ngo ni hato. None se? Kwa Mwarabu ni hato. None Ari se he? Bagiye. None se ko ngeri rwara adahari, ntabwo twakwijyanira nanjye nkisomeraho? Ngo nguki? Ntabwo nanjye naza nkisomeraho? Ibyo ni ibyawe. Oya, Umubwire atabuke. Oya mama. Umva se. Oya, ntiwapfa kunsiga. Umva Karwa, ndindaye ndindama, umbabarire. Ari we, nanjye ndagasoma da, umbabarire. Ndinda ariko Karwa, ntagerayo njyenyine. Mwiriwe. Ni karibu, ni karibu. Naje. Sibiji. Hotinzi. Niba nde guca kure uraho si? Oya, twahoranye ahubwo mu kanya. Komera nanone. Niko. Nabanje guca kure. Nanyuze mu nkuka. Umwuka rero hari mu mwanya wanje wamusanze rero kwa nyina mujya mushike wo kwa nyina nyirasenge mwisenyeza wa nyina muramukazi wo kwa nyina mukeba wa ninde urantuza amacibiri. Ubwo rero twari dufitanye akabazo, yarankeneye nawe ni ikibazo cy'uburwayi. Umugabo we rero yaratsikiye avuye guhakura. Nuko. Nagutegereje ugase. Yego. Umusaza akora ngo ko mfite akantu. Aye. Gutinda bimeze bite? Dore urukamena sha. Nayo. Neza we, shuka dore Mwarabu. Anakumva ndavugishwa. Kijambe. Oya, ntacyo. Reka ngakuzeho umunwa. Oya. Oya, rwaba rupfuye ubusa. Oya, kihorere. Kihorere rwose. Yego. Ndagatora mamara. Ni umuzigizigi, ni umuzika kinyonba n'amaci. Urumva ko atengetse? Ni ntuntu, ni kayinja, ni bwoko ki? Icyo ni igitoki kivangavanze. Ureke baba bari basigaye benga indaya zonyine. Ni impamo y'Imana ikuma. Baba baturutse iriya mu rugo. Barutimburuje. Ngororero hari iwacu. Ntabwo urwagwa ndakuraje. Nta mushi n'umushibu birimo, ni ibitsinsi batimburuje. Uretse ko barimo kugenda batuvangira bamwe bagenda bakora inkorano. Cyose mwa. Ajya kuko ako wabimbwiye. Ni umuhama sha. Ni umuhama. Ni umuhama gonyine gutavangiye. Siwumva si. Kameze neza cyane. Harimo amamikazi. Nabumvishe. Ntabwo ari amashihemba. Oya. Nabuze ni rero. Uyu muntu ninde ugifite urutoki rw'ingaga guca? Hari iwacu ngo ruraba urutoki rega. Ko Bikira Mariya. Kuko nta mazi bashyiramo. Harimo intuntu, harimo kayinja. Intuntu kayinja kuko n'akamara. Na mbogo yanayumvishijemo. None narutanyobwa n'ingegera. Nayumvishijemo. Harimo amoko 9 y'ibitoki. Harimo amakiri madama akabimo ikiguza nikumvamo n'ikinyengurube. Sobaho nagisubirimo. Ariko yibanjijemo mbogoya. Mbogoya ni iya mbere. Ni iya mbere byo. Wese wumva se sha, ngo akayira kaja ko rwenda ntikazansibangane. Kunama imwe se bijiyo? Oya, unkoreye umunsi nubwo rwaba urubobi rumwe. Buriya ibiryo byiza ntibisabiraga ubwinshi. Uzi akantu nk'aka Ariko kengetswe ruranahari da. neza. Ruranahari rwose. Dore umuntu wagiraga inzoga nk'iyi yari ntuza Karaveri, niwe wagiraga buriya kugeza mu isaha, niwe ugifite za mivure nziza z'indoha na bya bindi bya Hasi rutumbidi. Barenga. Waracenga, usibye ko Ariko ubwo arangura ibitoki ubwo. Usibye ko ubu hari ukuntu leta yatekereje neza, isanga izi nzoga hamwe na za zindi z'inkorano bari kugenda barakunyakunya mu bikari, bimwe bikaza bikica abantu, zadunda ubwonko, imimanura. Bariya nibo barimo kuduhemukira. Na ba nyirizi nabo bari kubakemangwaho. Bisaba ibyangombwa hari kugira wiyengere igitoki. Sinzi hari umuntu wo gukomanga. Ni karibu. Urinde agashaka yampaye. Komera mwara, uraho mwara, komera mwara, nuko sha. Kijyambere. Ntabwo utinze, urabangutse. Amakuru. Ewe, karibu rero. Umutsima wagize wakumva, umbwire ni impamo y'Imana, ni umva ngo uzi gusobanukirwa amoko n'inyengo. Mbwira iyo nyengo, umbwire n'amoko, umbwire n'abatagira amajanjari binikije mu ndoha bari gukanda igitoki. Igitoki cya mbere numvise muri ndaya. Uyu muntu ntiyahungije agahindura. Mu izina ry'Imana. Dore icyo rero nicyo bitaga umuhama. Ahubwo Ni umuhama gutavangiye bahogeje amamikazi. Ndabona hariya wa mugani Ntuyicara. n'udukombe, ariko se wa mugani. Kamuzane. Kijyamba, amakuru Niyo y'iminsi. mpamvu mubyaga mwarabu kuma mwara jewe ruranyindeba, ntukongere kungereranya na bariya basimba ari nk'abasimbizi basekwe n'abasecokwe. No, simeze nk'abo. Yewe. Ahangaha rwose ni mama warara. Ih, ariko nawe ntabwo Wumva ko utinze. ni isaka. Ntabwo ari nka bya bindi birirwa barara. Umwana we. Oya, shyiramo ntacyo, oya, wikuzuza cyane. Oya, soma ariko dore aha ntabwo ari abagezi n'impamo, kandi usoma ucurure. Kijyambere. Umva rero, ubwo rero njye burya nahise ntirimuka nca mu kinyoko, nambukira mu nkuka, nari ngiye kureba wa mwisenyeza kwa nyina se, kwa nyina muramukazi, kwa nyina se, kwa muramukazi, kwa nyina muke, kwa nyina wa mama wabo, kwa nyina wa maciriri. Umugabo rero aherutse gutsikira, aravuga ati kwa kumazi kwa njye ugiraga nte wungaga. Cyakora Nunze nyira. Dufatiye runini naha. Koko nyirakuru igeze gukora impanuka ndavunika. Ibyo bigo byawe ngira ngo nyine twari turimo kuganira nk'ibisanzwe. Yego, ubwo ni nde? Ni karibu. Yabaye gatatu. Sha, uretse uca umugambi. Uretse uca umugambi. Cyane rwose, niko nizo wambwiraga. Wewe, reka nkuzanire. Shaho, umva nkubwire, irengetse. Oya. Umva. Ibyo nabyo urabibara, urabizi. Bashyizemo noneho reka nkubwire. Kabura. Bashyizemo Byumva. ishaka, noneho igitoki bita igisurayizi Gisubi. n'akayinja. N'akayinja. Baragiye bazishyiramo. N'intuntu. Uyu ni umuhama. Ubwo rero nuko utumvise, urumva, ndagira ngo nkubwire ngewe, urumva kabuga, ahantu hose uzajya umbona uzajya umenya yuko ngewe ntacyo, mbese nta kintu Mbandoga. nakora. Umva, reka nkubwire, kira twongera ahubwo shaka. Cyo ku buzima bwacu. Uri umugabo. Oya, ngewe njye nararahiye, Umva. ikintu nzakwima kizameneka. Oya. Ni ukuri kw'Imana, kandi burya ziryoheye zisangiwe. Erega burya ni nayo mpamvu burya ubona nanjye ngo uri iruhande. Cyane, reka tuba turi abantu tugomba kubana. Ese ko mutanga umuvandimwe wacu nta kintu yababwiye? Kandi akabisi n'agahiye tugomba kugasangira. Babwire nabo. Oya, nose ntureba kure, njye rwose nta kibazo rwose. None se hamugabo muraziranye? Aho se wowe muraziranye? Rero wahageze, urakasa neza. Wahageze nawe? Yewe, cyari bite? Akira, busoma, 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 busoma. Uzi ko kuko burya inkuru ari impamo. Busoma, busoma. Urwagwa se ruracyabaho? Ariko rurengetse, mana we. Kwenyeka gusa. Akira, reka ngufashe. Kuko amaze muzi cyangwa reka nikomereze ubu. Data we. Cyari cyo kizima rwose. Uko maze se ako kanya. Wayakira. Bano ugira ikibazo. Gende niryo ruryoha burya. Mumeze mutera kabwa, ariko man muradirize mudirige inyuma, muradiriga mudirige wewe uringo kabego. Ngo ziryoha zisangiwe. Mana we. Yewe yewe yewe. Nawe umeshyira uhageze ryari? Ariko man ubusimbwira tukazana. Kabwa kira kira nkushimire. Nanjye nje musanga aha ngaha. Numva. Komeza usome. Ariko uzi ko waruzanye n'inyota, akira. Akoze. Cyangwa waruzanye n'inyota. Umva mutuze. Tuze. Niko wa mugabo we. Ne waje ubwa kabiri. We nigeze ngutumira. None se ntizanye? Njye nagutumiye. Njye natumiwe na Rugerigwari. Mukuru kw'Imana niwe wantumiye. Nonse wa mbwawe, kubizi ko nagutumiye wenyine. Kabwana umuvanye. Nyine izina ni ryo muntu. Nanjye mumenya ko ari imbwa yari ikigoryi. Simba nagutumiye. Ku izina ryo nose ko nagutumiye uri wenyine, uyu mugore wamuzanye gute? Uyu nguyu nagiye ngiye kugira ngo umbwire Gerwari ko ntumiye. Nsanga Gerwari nawe we wazaga gukora icyo nakubujije. Niba wari ushatse umugabo wanjye se ukamubura, kuki ntari kuza mu mwanya we? Ariko niwe wambwiye ngo nkukurikire. Njyewe? Umva rero. Uri imbwa shaho. Umva mwese. Imbwa ni iyi ngiyi, umugore we iza ayiza nkurikira. Nakwiyamye winukira umugabo ngo ni imbwa. Induru mu rugo. Nta soni. Abantu b'abagabo barashukura. Ubu ni ukuvumbishanya. Niko Gerwa. Ko nagutumiye wenyine wagiye gutumira uri ubundi. Ko nagutumiye uri wenyine wagiye kwakura uyu nguyu. Wowe ko wambwiye ko bagiye kugutura, kubera ko uyu nguyu bambwiye ngo ni hano ibirori bigiye kubera, urumva? Ibirori bye se? Yewe ninde ubikubajije? Wowe ko nagutumiye. Inka watanze se? Ntago wambwiye inka watanze. Gatangwe bugwa. Umva mbabwiza ukuri. Urumva? Uyu muco ntabwo ari wowe wo kuvumba. Uranyumva neza? Natumiye mu mwanya wanjye biciyo bice. Nanjye ngutumira uri mu mwanya. Ubundi se wamutumiraga iwawe? Nawe urambwira njya gutumira. Nawe ni wewe wambwiye. Njya mu kimbo cy'umugabo wanjye ntabwo ntabwo turi inshuti Gerwa. Ntabwo turi inshuti. Uko mwaje. Mumfire mu rugo. Ndabanza mari inzoga yanjye. Mugire vuba se. Mugire vuba. Mwagize vuba mukagenda. Mwagize vuba. Ibyo bikombe ko mubijyane. Mwagize vuba. Turagusigira imiranga yacu se. Mujyane. Mwagize vuba mukagenda. Urashaka icyaha. Ako mwara uransebeje soni. Urabona muraza gutega amatiyo, muratega imireko iwanjye nta soni mufite. Nabatumiye ubundi. Ugeze hano ute? Nabatumiye mwe. Ugeze hano ute? Ye? Zana hano ndetse nkwereke. Haguruka utahe, kurikira abandi. Ndayijyana ariko. Genda. Mwese usigaye umara iki? Cyo genda. Ariko kamera rata mu mwanya wawe. Ubugira ubwenge mu mutwe wawe. Habaye ikibazo c'amadeni tugiye dufitanye. Ubonye ukuntu baje basukanuza ibikombe buzuza bakabayimazemo. Mbanje natumiye mugenzi wanje Mwarabu. Watumiye? Nakubwiye wewe ngo umutumire. Nakubwiye ngo umutumire. Ngo niryo kosa ryawe. Haguruka ugende se. Nakubana n'ubu bugabo nkamwebwe. Hasoni. We nakubwiye ngo ngwino dusangire, uri inshuti, uri umuturanyi, ugiye guhuruza abantu. Manzi ukomere. Byo kuvumbanya. Genda. Sohoka nawe. Nakubonye nawe nta mu mutwe ufite ahubwo ugenda. Mvira mu rugo. Suzi ngo mvira mu rugo ni mvira mu gihugu. Ndavuze ngo mvira mu rugo. Ziba rudaro. Inde. Batama uranukira iwanjye. Ziba. Uranukira iwanjye. Abafite iminwa mimeze nk'iziko. Ngegera ahubwo. Ngegera nisiko. Wantwara ikisi wanye nayimbwa. Niko. Sinahi. Byana wagicucu. Hari zingegera zakweduye imihogo wagira ngo ni ibitiyo byo muri WASAC. Ntabwo biramarira inzoga zira ntumbi.